Kiriya kiriya. Kinzira hano mu cyumba. Icara nkubwire. Icara hano nkubwire. Ubuze kwicara ku buriri ni ngombwa? Icara nkubwire. Uzingiye kubwira iki? Ukansubirisha mu cyane. Icara hano nkubwire. Ndakuruta, icara hano nkubwire. Meze bite se? Sawa. Ushaka kumbwira iki? Dore ko ari n'ubwa mbere umpamagaye mu cyumba cyawe. Ni ibintu narose nshaka kubwira kugira ngo tubiganireho. Uheruka kurota ryari wowe? Wambwiye nkigendera. Ndaje nimara kubikubwira uragenda. Ako ntukankange jya ubigira hasi, ntabwo tunganya imyaka, sibyo? Narose rero turi gukina iby'abana. Ndi papa uri mama. Noneho nafashe agakoroboyi ngiye guteka. Guteka uraza, umaze kuza ibyo ndayintetse urabimena. Hari akaboro ugira hano, gusa hari ahantu bagutwitse na produit. Wapi, izo ni inzozi. Ngwino nkwereke, turebe. Abantu hano Nako we, karahari. Ntabwo nshobora kubona ibintu mu nzozi bidahari. Uragafite ndabizi. Ahantu hapfutse nk'umusatsi ufitemo akantu kameze nk'igihoshi. Reka turebe. Zana turebe uri kure. Se wambabariye. Gira ngo turebe, nshaka kureba ko niba utagafite. Kandi ibyo ngibyo biba ari ubusembwa. Ntabwo wazabona umugabo. Zana turebe nkurangire umuti. Wari ukoze. Sundi uranshakira iki? Inzozi wazimbikana igenda. Uri kugenda ujya hehe? Uri kugenda ujya hehe? Icyo nabwiye buri hano tuvugana. None uri kwirukanswa n'iki? Urashaka kongera kunkanda. Ngukanda se ngukanda ngukanda. Ejo bundi wakoze iki? Ese ko ndi kugaragaza ndimo ndagukanda. Ntambabaje. Ubundi inzara zanjye zijya gukura kugeza aha ngaha uri he? Wajya unca inzara zikakunze. Ubwo ngende umukozi wawe kupongera ibihari, urwembe ruba ruhari. Ukuntu uri mwiza n'ukuntu ufite umutima w'umukara. Ubundi wakambara imyenda y'umukara ukagira umutima w'umutuku. Ko wajya ugenza ibintu gake, ubundi ni ikihe kibazo ufite? Ngaha ndekura. Ngaha ngwino hano nkubwire. Urashaka kumbwira iki ariko? Si turi inshuti. Inshuti nande? Ni njye nawe ubwo turi abanzi se. Ngaha ndekura. Ngaha ngwino nkubwire basi. Si urashaka iki? Ko ushaka kumbwira mu buriri? Muri se mu buriri si nko hanze byose kimwe. Si ibyo wenda kuba hano woroshye ahandi akaba ari amakara. Bitandukaniye. Ni nk'uko umukobwa umwe agira ikibuno gikomeye undi akagira icyoroshye. Bose babura ko ari abakobwa. Ngaha ndekura. Ngaha ngwino nkubwire. Aha. Ngwino nkubwire ariko. Ese wanditse. Ngwino nkubwire. Ndeka. Ngwino nkubwire. Si wowe wazana amabere usigaye wirya ntabwo ushaka kwita. Wanditse. Wanditse. Aha. None se bigenze. Niko. Bigenze bite? Si umukobwa wawe se. Rugango iki? Reba ukuntu agize. Mama arambeshyera. Kazu. Ni ukuri arambeshyera, niwe wari uri kunkurura nica. Egera hano, egera hano. Egera hano cyangwa ngusange ku buriri. Egera hano. Ndavuze ngo egera hano. Egera hano. Wavugishije ukuri. Egera hano. Egera hano. Egera hano ya coco. Ubundi waje muri kino cyumba gute? Waze waje muri kino cyumba gute? Usanga icyumba cy'abana banjye aha ngaha. Rugango yaje mu cyumba gute? Naramwiyamye ku byo kujya yinjira mu cyumba cyanjye. Mami nukurara. Mami iki hano ni hehe? Ngusanze. Ntabwo nari muzaniye icyayi. Kuzana icyayi ukinjira ku buriri bwe kubera iki? Ndeba hano gicucu. Ndeba. Kubera iki nkubwiza ukuri iteka ryose ntunyumve? Iteka ryose ushyira abahungu bawe imbere. Kubera ko buri munsi. Munsi, buri munsi uri mu mafuti. Ayahe mafuti?